Rekera she. Yambaye nka data. Ava nicare nirebera agafilime. Kristo Nazareti. What? Ariko Jackson, ufite agatekerezo. Ubonye umwana unyuze hariya? Ndamubonye. Uriya umwe nyine wari gukinga urugi. Ufite agatekerezo, waretse tukajya kumuteta nubwo tuvuye mu kazi. Ahubwo uzi ko nanjye uje ari byo ndi gutekereza ahubwo. Ubwo wari urimo haguruka utekereza gatoya, ibyo ari njye natekerezaga. uguhaga. Eh? Watekerezaga ibyo nari ndi gutekereza. Ahubwo uretse yuko wamuha. Ahubwo turakoresha nyine kugira ngo tumurabure. Sha, baratwemera tuve mu cyedemo. Tugenda vuba, tugenda vuba. Twagushakaga ariko. Kambwira nyine twumve n'akazi kose muvuye mu kayede, ariko tu ndimo ndabibona. Cyedi cyo tukivuyemo. Kaze, Ariko nyine kaze, ni kaze. Oya, usaba imeze gutya. Nagukunze. Urukundo se ni gutya rumera? Ko nabonye uri mwiza. Nyine mwiza rwose, kumanura ashaje abahungu bubu nta rukundo rurimo wana, ntabwo gutya rumera, sawa. Umva nyine. Ese ni ibiki? Nyine wagenda gutyo wa nyine twebwe. Aha turabona tutareshya. Nyine twagiye. Ese nkunda umusore tureshya? Umva nyine. Ese ninde wabikubwiye? Umva nyine. Nta ruhare afite ariko. Ariko njye ndi kubona ufite n'ikindi kibazo, ntabwo ari urukundo gusa. Twebwe kugira ngo dukemure nyine n'ibintu by'akabazo nyine. Ni ikihe kibazo se mufite? Nicyo mbabaza naje. Gusa nyine ntabwo nawe uri kubyumva, turi Uyu we ashaka kukugira, ariko njye ashaka kuguteranya. Ariko se ufite urukundo? Nawe urafite urukundo? Mwembi se bashaka kunteretera icyarimwe? Basi se umufundi ni uwuhe, umuyede ni nde? Ninjye mufundi, ninjye uhembwa menshi. Umuyede umuyede. Ntabwo ndashaka uhembwa menshi, ibyo se nabivuze. Kandi umufundi umurebana yambaye n'ibisarubeti, ese urabona njye natabyambaye? Igisarubeti se cyawe kiri he kugira ngo twemeze ko ari urukundo? Uyu niwe muyede. Abayede ntabwo uzi ko bagira aya majiri. Uyu ndakimutijije ngo kugira ngo abe atwajije bose. Ako nta rukundo rurimo, mundeke nigendere, oya. Umva rero. Uraba kuntarira igihe. Oya rero, ariko sha bajye bubaha bose. Ariko kwanza njye wumva n'ukuntu ibi bintu byose binameze. N'icyatanu ari Umva nyine, kumva. kukuba. Twebwe reka duhite tunakubwiza ukuri, kumva, njyewe nuwongera kusakuza ndayagukata. Umva kwanza ukuntu twebwe ibintu byari bimeze, banza Harimo wumve nyine. umuntu ukoresha n'umukozi. Ninjye mukoresha. Umukoresha ni nde? Umukoresha ni njyewe, ni njye. Akaga karahareba. Ahubwo bazaga umuyede ni Mubanze mubyumvikaneho, muraje mumbwire. Oya, umva nyine. None- Njye kwanza nyine kambwira ukuntu ibintu binameze, tutitaye ngo umuyede ni uyu, umukozi ni uyu nguyu, ariko wowe umuntu uza umufundi uramubona. Ka tubirangize. Njye nashaka kugira ahubwo sinzi ibyo yashakaga. Oya rata twagukunze. Njye ndashaka ufite urukundo ruzima. Nijye ufite uruzima, ntango rwapfuye. Oya, ntabwo ari byo, hari n'ubuhe waba urufite ariko ubwuzuye uburyarya, nibyo nashatse kuvuga. Ubugenge se ntubonera mu mutwe? Umuntu ufite ubugenge aba afite uruhare. Kabiri kangahe se wipimiraho? Ase Jackson, uhinda ibintu twari tumaze kuvugana, tuvuganye ngo iki? Sasa rero reka mbace impaka, njye nikundiye. Gendera. Kabiri kangahe umukozi? Ntumenyere. Abesha. Ntumenyere. Jackson, tudapfa ubusa. Niba urukundo rwawe ruza uri guhigima, nanjye urukundo rero rwanjye ruza gutya utahigima. He. Amashu natwe turagukunda. Warangereka. Ibi bintu byawe uri no kuza Faransa se ni ibiki? Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Ajya ariko sha. Ntabwo twagutinya, twe turi babiri, ubyibuke, twe turi babiri. Uzakanda ahubwo. Eh, le monde part en couille. Ukina gute? Show ubu uri Mukanya. kwiyumva, ubu uri kwiyumva. Urumye turi babiri, ariko nguko uzanye amashagaga aruta yigire kuko mana rero. Ngiye kukumenera ibintu. Ave. Ariko ubukobwa buzi ko ari ubushomokera, unywejejeho umugeri. Uretse n'umugeri. Umuje n'umushyiraro. w'umugeri. Fata ugukozaho. Unywejejeho umugeri. Uretse n'umugeri, nazi gucangamo, rekera she. Yambaye nka data, ave nicare nirebera agafilime. Kristo Nazareti. Anytime, ntuzongere.